ari inkuru numvikanera cyaka mwa bantu murake mabwire ngiyewe nuko mvuga cyangwa tukavuga hangaha namwe mukavuga ngo cyangwa kandi nyamara abantu ubu nk'ibi bintu barabivugira ikikwere mwagiye mureka tukabivuga n'ubundi ko tubabyaje rero ntago twavuga ngo ngiyewe hari inkuru numva nkavuga nti kaze mbaga zizanye buriya ejo bari bari kutubwira bati ejo hari umuntu wanyarikiye ati cyo kora RBC murayikome ati gute atarako kimwe ikorera ikigo nka kiriya cy'ubuvuzi cy'ubuzima none se ko natwe wumva garabise none se ko baba bakoze amakosa warangiza bakaza bakatwereka amakosa yabo twebwe ntabyo twamenye nituba tuzi nahayo amafaranga imba nituba tuzi habari ariko yumva ngo RBC ngo bagiye ngo guteme igiti kibumbi 590 ubwo urumva wewe wabivuga gute wabyumva gaceceka oya ntaribi reka tujye tubivugaho uko ngembisukuzo uko byogosha iyo mubituzaniye mukabe tutangariza natwe tuba tugomba kugira ikintu tubivugaho nyemerera tujye muri kumbwira ngo igiti kiretse niba cyaravuyemo inshinge ibyo byo ndacyabigarukaho ngo kirya ni ikigo cy'ubuzima cyabaye kibidukikije ryari ubundi ibi bintu bagakwe wenda wasanga ari igiti ibyo biti ari byo babazamo babona ko bakuramo imiti na wamenya cyangwa se kivamo inshinge ariko rero nano ntabwo tugomba kujya tubona ibintu ngo twicare ngo duceceke mu bijyanye n'urubuga rw'imikino reka tujye mu mikino ni tujya mu mikino ngo n'urubuga rw'imikino ntagara urubuga rw'imikino ibi ngibi abantu ba sport bitabye ISIBO sport center uya abantu ba sport nibita none se ISIBO sport yitabye paka ministeri ya sport yitabye ibi bijyanye n'imikino nyine nibyo ndi kuvuga yego koko ni imikino nyine ni na siporo kandi wanamugana siporo zikora abahazi n'abashaka kwigorora n'ibiki kandi siporo ni ingenzi mu buzima urumva buri munyarwanda wese agomba gukora iki agomba gukora siporo ariko hari abazijyamo bahazi ati gute buretse gato ariko nabwo bagiye muri siporo indira abantu baretse akazi bareka utuzi bari bafite binjira mu bintu bya siporo ibintu bya siporo rero kubyinjiramo babanje kujya ngo bahereza ruswa abanyamakuru bamwe mu banyamakuru noneho bakugira ngo babavuge neza ahaboneka icyuho ntibahavuge aha ndagira ngo mbinjiriremo neza biratangaje kubona amafaranga aba bantu bafite tukaba dufite amakipe hano mu Rwanda amwe akina umukinnyi akamara amezi ane atarahembwa kandi ubona ko hano hari ikinyuranyo cy'ama amafaranga aba yarabuze kandi hano hari ikinyuranyo cy'amafaranga yaburi wirengera kubera ki babuze ukuntu bayakorera raporo abura muri make wenda nuko twe tudakora ibijyanye n'imikino ariko ibi bintu turabikurikira ikipe Kiyovu ifite ikibazo cyo kuba abakoze baba batarahembwe bamwe baragenda babivamo AS Kigali iragenda ibivamo wuje serigende bivaho ufite ubwo burenganzira sabwo kuyitubiza bikunda bakaza bakicara mu bantu bakadusobanura kugita muri yomba babantu kuko aya mafaranga sinabibabwiye nimba umukinnyi yicara akavuga ngo arabwiri waraburaye kandi ministeri irabire abakinnyi birirwa biyenza babuze ukuntu babaho muri ministeri ya sport harimo amafaranga ararya bande araza agahabwa umuyobozi w'ikipe umuyobozi w'ikipe amafaranga bagomba guca mu karere bafite ibintu by'ibikomite noneho bafite komite zimeze muzacunga abantu bari mu bintu by'imipira inda ziri imbere nta muntu nanutse muzabona kubera iki ese kaba yariye ese ko baba bariye ariko nanone ibi bintu ikibazo rega ngiye ibyo byayo makipe nago bindeba ngendebera ku by'uyu umuturage uri buze gusora kuko amafaranga n'ubundi aba bose babahereza n'amafaranga ava mu misoro y'abaturage ntabwo ari amafaranga bakura mu nzu zabo amamiliyoni yinjira muri ibi bintu kareba ariko ntaribi nahinje twe ntituba dukeneye no kubimenya noneho amafaranga ariko byibura nakoreshwa icyo yazi ariko mbabaza byibura niyo bitakoreshwa icyo yazi rero bimeze gutyo nuko bamwe muri bano babishinzwe mubashyiraho bafite inzara mwagakwiriye kujya muhereza akazi abantu bafite amafaranga nubwo ifaranga rijya murindi biragoye kumukira yakwiba si kumukena yakwiba umukena kwiba guhereye mu mizi ariko umukira afata amafaranga menshi hahandi utari bumenye ngo aya mafaranga yagiye kandi niyo yanabura araga akora muyakongera akagaruka ariko umukena aragenda akarirya
ikibazo cyanyu mushyiramo abakene gusa muri bino bintu si ni kibazo ahubwo nabantu bayobora zimwe muri ministeri zi ministeri ngo za sport oya yabafite inzara zo mu magufu barashonje siyo mpamvu bavuga ntimwumvise ko hari hari gukorwa iperereza ry'abafitoza baba bapfa kandi kindi iyo haje mu muntu ugomba kuba challenging bashaka buryo kibabeguza ntabwo mwibuka igihe ibi bintu bahoraga hano hafi na stade barwana buri munsi bahoraga bahindura komite buri munsi bahindura komite hari umugore ngo wari warababereye ibamba akavuga ataya ntimuzayarya iyo ushaka kuvuga yuko utagomba kurya ku mafaranga bari abantu bakugira iyo bakavuga bati turakweguza ahoragiye guza ritashira niyo mpamvu bona bababaza bagatangira bagakanaguzwa bagatangira bati baro zaratumutse mu bibuga kurasetsa wagiranga abakinnyi bahora bambaye jersey uko bakinnye buri munsi bambara jersey kandi usanga umukinnyi ashobora kumara umwaka imyaka ibiri muri jersey ayifite we itava aragiza mukatubwira ngo amafaranga ibyo byose tubona abakinnyi barira ngo nuko badahembwa nuko singengo y'imari mu mutayibonye kandi amafaranga bahari kandi wumva ngo amafaranga bahari ngewe nababwiye nabatungiye agatoki na bamwe mu babishinzwe ku rwego rw'akarere urumva mureke kuzana ibyo ngibyo ugasanga amafaranga araje barayariye paka nabo paka bazaturwaza imitima kuturwaza imitima nguko ntago nibaza impamvu n'abantu bari gutanga ubusobanuro butari kumvikana neza mubareka bagataba bakajya kuryama bakajya kubitekerezaho mwaka kwiriye kujya ariya ariko bariya nta akeretse ahubwo habayeho iperereza ryimbitse paka nishye ni gute umuntu azaka paka yirazi kabanika ababishinzwe bagakora akazi kabo nyine irabanika reka nkubwiye none se nibuka abandi bamuri wasake bamwe bubatse ikigega bamwe bikigega umwe yarashinzwe ari mu nteko ashinzwe ibintu bijyanye n'amafaranga ati rero dore ukuntu bimeze reka njye mu mazi dumburi faranga ndite mu mazi nibaribone turumvikana rero aba nabo bo mu bintu by'imikino mu buzima muza mu rwazi imitima abantu mukana barwazi imitima inshuro nyinshi bikaba biza bakinnyi baba baraho bashonje ikipe muzabona ikize hari igihe muzabona ikipe idafite amafaranga kandi n'ubundi harayigenewe rero hari igihe ibintu umuntu abireba hagatangira akavuga ati ibingibi turabigenza gute mukajya kwinanura mu bibuga aho ngaho ngo muri gukina mwarangiza mugataha mukajya kurya amafaranga y'abakinnyi yakagiye no kubakina ngiye waya amafaranga nta n'ikindi yakagiyeho ntago mwubaka amashuri utudemitwe ntimukidushyiramo amafaranga ngo mutoze abana muzasanga mbere mwasangaga ikipe ifite abana bari kuzamuka n'ubundi bazamuka kugira ngo bazayingayinge mugira amafaranga mu rya ministeri yanyu mukagira amafaranga murya y'abakinnyi mu bahemba mukayaryaho kubera imyaka baba barazehetse mugakomeza mukabagumisha kuri ba mwana duza bahora bari muri 2018, 2022 kandi ugasanga umuntu yavutse muri za 80 na 90 gutyo ntekereza ko ari mu mupira ibi rero mukarya amafaranga y'ibyo y'abakinnyi mukanagaruka noneho hakaba amakipe yo mu ntara mureke mbereke ni gute mu burasirazuba iyo ngiyo muri za Rwamagana mwafashe ikipe ya Rwamagana igahura n'iya Kayonza kandi ari ibintu bitandukanye bayoje mbabarira njyewe hari ukuntu mba mbizi cyangwa ni Rwamagana FC bafashe bayihuza na Nyagatare ahubwo aho ngaho hari ibikipe byahuye kugira ngo muyarye neza kandi ugasanga umuyobozi ab'i Kigali hariya muri kara karara muyobozi wabayo sizo zavuyemo sanirayize si ubungubu si aho ngaho hari ikipe bahuzivamo sanirayize nibuka neza hari ikibuga by'imipira twe ntitubika uribuka bamwe bagombaga kuhaca ikibuga hariya hano ahantu bigeze guha abaturage ngo bahahinga ibishyimbo barangiza bakavuga ngo bagiye kuhashyira ikibuga basi ntaribi aba bantu nimubarye nimushaka mubaheregete ariko muhemba abakinnyi kuko kuri utari cyane ugiye mu bintu bya siporo wagwamo tugeze ku isaha y'isambiri n'iminota 40 ngewe ntago mba mbyitayeho n'ubundi ariko ngewe nzajya mvuga ibyo numvise cyangwa nabonye uranteye
ubwo aba bakinyi baba baraho barira baboroga barira yo kwarika birabareba nuko bazajya batahazira ariko ni babazanye bajya babashyira hanze twiyumvire hanyuma Bruce Melody ndetse na Riderman na Chris Easy bazaririmba bari gutanga igikombe bagi happy n'ubundi ibikombe 2022 ni saho kosa zaba yarakize azaba yarakize kandi shawe ugira umuntu egoko ariko azaba yarakize da ugira umuntu ngo ameze neza ngo umunde ni zero meza tatarabagaze neza yariba nka imunyuguti yarikoze hanyuma oyezeze nakomeje kureba ndeba ibintu biri kuzenguruka muri iyi mihanda umuntu witwa The Ben yamaze gusinya muri Techno uwe na madam na madam ariko hari amakuru hari hari amakuru hari ngo hari abantu ngo bamugende inyuma ngo bashaka kurya utwe ariko nawe yarabimenye ngira ngo bagende yari cyaye mu ngone cyaye mu yindi ntanuko bari bazabyabereye ngo bahamagaye byabereye ni mu rwego rwo kujijisha kandi tuba tuzifite ubwo rero ngo hari abantu muri iyi mihanda bigize akasa mutwe ngo bigize kurira ku bandi nuko ngo se ngo nanga nta nubwo yari bamwe bari bazi ngo nangahe yasinyiye ubwo rero twavuga ngo Conks kuri The Ben na Pamela ni amafaranga bajya mu muryango ariko hari abantu bari kuvuga batari ko bano bantu uko birirwa bagenda inyuma ye nta kazi bagira niko kazi bafite ko kwirirwa bagenda ngo yanga umwe aritsamura ngo akagere ngo mugi Benjamin ngo masekisa minota mike ngo araje ngo kwicara ahantu ngo kebe ngo mugisha ngo umwana narezi yo kucyubaka byaba biri sawa iki kimoteri ba bagikoze oya nibe nacyo nicyo nakomeje kuvuga nibacyubake nkaha kugira ngo ayo mafaranga azajye n'ahandi hantu buriya njyewe nta kintu kimbabaza nk'amafaranga baba barashyize mu mihanda kandi ugasanga hari kubaka uyu muhanda wa Kicukiro wonyine narebye naciye nigeze guca pawaruru nimugoroba ego ukubitamo imodoka ikazamukira mu bicu kandi ni mu mujyi ariko ca kuri uyu muhanda uce hasi uce hejuru uranyerera cyane ariko ni so ariko imihanda iwinjiramo iwushamikiyeho reka nta kigenda mu yandi makuru aba yanditswe